Mufite bwo kuvuga ngo ko murazira ibyo mwakoze, ibitambo mwatanze, mwagiye kwa Satani, mwanga Imana, muyerekeraho umugongo, murayanga, ntimushaka n'umuntu uyivuga mu kuri no mu mwuka, ntimubishaka, ntimubishaka, ariko muracarira. Naje kubabwira ngo nimutihana ngo mugarukire Imana, muracarira. Ubushize hano, igihe nari ndi hano, narababwiye ngo nimufate abasore mubasengere. Sinabivuze hano? Ni mu kuvuga ubutumwa Imana impaye bwo kubatabara, mwabona mukavuga ngo ni abatutsi. Nimurindire amarira, muracarira, muracarira ko muragira ngo hari intambara iraba. Ntiraba, ntiraba. Hano bariraye ngo tubonye ngo ubutabazi. Ubutabazi bwacu buturuka ku Mana gusa yonyine. Imana mundebe, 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 ariko Imana izoza izuzuza imbere. Nzoza mve hansange izuzuze ntaragenda, kuko mwanze kumva, murushijeho gusaya mu byaha, ibyaha ko murakomezaho gusaya. Imana yabategeye amaboko, Imana yaberetse ko ari Imana y'umurenge, ikagwana ku mugaragaro, abana bakabona Imana baza ku rugamba badafite amasasu, bakabona Imana ibaje imbere. Ariko mwebwe ababyeyi babo mwazi Imana, mwebwe mwazi Imana, ahubwo abana nibo muri gutanga. Ubushize navuze ngo Imana yarambwiye ngo hari ababyeyi bagiye mu bigirwamana, basinyiye abana, barabasinyiye. Ubuhamya bw'abana ndabufite. Maze twavuka mubona ababyeyi barishishe, kandi ubu usanga mu bagiye yaramusinyiye. Hari abo twataramanye hano, mvuye hano, navuye hano mvuze aya magambo: yemwe nimusengere abana b'abasore, Imana igiye kubatwara bagende gutabara. Ariko bamwe bagizwe ibitambo. Nimusengere abana, baza banyandikira message ngo yaye, ngo uri mu gucurira abantu, ngo ni gute umubyeyi ngo yogenda ngo yatongereye umwana. Abakozi ba Satani bazagira umwana w'impuhwe ntibabamaze. Nimuvuge, nimuvuge hano, barabizi ababikoze, barabizi. Uko ndabwiriza isi, simvaye mbwiriza bano bapasiteri bo mu kabiri cyangwa abo mu kabiri gusa. Ariko mumenye ko abantu bavuye ku Mana, barisinye, batanze abana mu rwego rukomeye. N'ubu ko barasinya, hari ibitambo basabwe, abakeneye gukorera Satani. Ariko ngaho Imana iraje, izabaka amadaraka basubizwe hasi. Isezerano ry'Imana rizage, rizage. Mundebe igitsure cyane, muraze nabaye ikinya, hari unganga, ntacyo bimbwiye. Ariko icyiza ni uko mwogarukira Imana, amasezerano bafite mukayabona. Ariko mwapfundikiye amatwi, ntimushaka kumva. Nuvuga Imana mushaka kumuribata ngo mumurye, ariko ntawe uzagwana n'Imana, ntibishoboka. Narayibonye, naciyeho abagabo batoca, nasinze inzuzi umugabo atosimba kubera Imana, kubera umuburo. Kandi byose Imana yarabyujuje babireba, ibindi iracyabyuzuza hano muri Kenya. Ibyaha muri mu gukorera hano, ababyeyi aho kugira ngo mushigikire abana, ahubwo umwana ari mu gusenga mugakubita. Ntimushaka umubyeyi, ntimushaka umwana usenga mu kuri no mu mwuka, mushaka abaguma muza. Ubu mwishimiye ko abasore banyu bari mu kurya ibyatsi, murabyishimiye, kandi abagira ibyo ni abakozi ba shitani. Mwishimiye ko abakobwa bacu bari bagira umuco hano, buzuye amasaro hano, bari abakobwa ni indaya, bari kuja mu kabare, mu masaro. Igihe rero udafite umwuka w'Imana w'ubugenzuzi, uzatwara ubuhanuzi bwa Satani, uyobe burundu. Abahanuzi b'ibinyoma barahari. Abakirisitu nabo b'iki gihe babaye nk'abapfumu, bagenda bapfumuza. Gusenga byarabananiye, uri mu kugenda gusa ngo baguhanurire icyifuzo cyawe. Muzorindagira, muzorindagira mushire. Abiyita abayumbe si bo bayumbe, abayumbe ntibaragaragara. Umuyumbe nyawe utaza apfa kugaragara hano, azayihisha. Ni. Natwe tuhari kubera ubutumwa Imana ihaye iduhata ngo tubwire abantu babuze ubutumwa, ariko twagahunze.